Ogamizi ya mbere burya rimwe na rimwe ishora guturuka mu ikipe ubwayo ahani bishingiye ku mikoro mu gihe abategura shampiyona bagiye bayihagarika ikubagaho nabyo nshaka kugira ngo ngire federasiyo nibareke ntidukeneye gukina shampiyona ubwayo itarangira kuko iyo twakoze bije tuba twabaza igihe shampiyona igomba kurangirira bitewe na kalandiri uyu munsi wa none hari amakipe yacu abari mu bikombe mpuzamahanga mu bikombe mpuza by'umugabane ndatekereza yuko ntihakwiriye guhagarikwa shampiyona cyangwa se ngo bavuge ngo hari ibirarane ukagira ngo shampiyona ikagenda igakururuka ntirangire federasiyo nireke shampiyona ikinwe irangire neza ekipe nasionali nijya gukina kuko si club bayigenera iminsi 5 nkuko cyangwa 4 nkuko bigenwa kuri kalandiri ya FIFA bityo shampiyona izakinwa irangire ndatekereza yuko aricyo kintu twasaba kuko kugitinda ni nako bigenda byaffectinga bijama ekipe kandi rimwe na rimwe usanga bitoroshye nako twende gahunda habayeho ikibazo mbere na mbere cyuko twamenye karandiri nanone koko dukerewemo ikindi cyakaye tugira ikibazo kuko nako twari kumurika kuvuga ngo abakinnyi gusa uko twabyifuzaga tudafite imyenda nako ngo imyenda yacu yahageze mu minsi nk'ibiri ishize ndumva rero nta kibazo dufite tugiye gukina imyenda yacu mishya mu gihe tuzajya muri aka karuhuko ka international break nibwo tuzakora our ground breaking ceremony ibirori birahari kandi bikomeye ni na byiza bibaye mahire twabikora dufite amanota yacu yose turi mu bicu ibintu bigenda neza cyane arabura amasaha 48 ngo champion itangire na usibye kuvuga ngo hari bikinozwa ntabwo muzi niba abafana bemewe bazemerwa mu buhe buryo ntabwo federasiyo irabitangaza bibizwi nyine ngo bimenyekane mwe mubona atari igihombo mubona atari uburangare hatarimo gutina icyo ntekereza nago federasiyo y'igivuguruza cabinet byavuze twe tuzuka abafana bazinjira federasiyo ibyo igomba gukora ibimenye ubwo nitabikora kuko burya ntekereza ko excom ari abakozi b'abanyamuryango nibatabikora twebwe nk'abanyamuryango twebwe turebera amakipe buri munsi twebwe dushinzwe umupira twebwe dushinzwe ibikorwa federasiyo ihagarariye nitabikora ntekereza ko kizaba ari igihe gikomeye kugira ngo nabo bamenye ko nk'abanyamuryango dushobora kutakomeza guceceka kuko ndatekereza ko nta bakozi bacu bagomba gukora rero ariko kugushyira hamwe namwe bajya babashinja ko mudashyira hamwe ngo mushyireho ligi buri wese yirwariza kujyaho kwa ligi hari uburyo ijyaho hari uburyo itegurwa si ibintu upfa guhubukira kuko ligi igira impamvu ikagira objectives ikagira na vision ibyo si ibintu wakora mu ijoro rimwe ariko hari ubushake ko hamaze n'iminsi ari amahugurwa ya ligi tumaze iminsi duhugurwamo na UEFA so ndatekereza yuko ibyo bintu biza buhoro buhoro kandi ntekereza ko mu byavuzwe muri asambure yabereye i Musanze harimo yuko mu nteko rusange idasanzwe tugomba kureba uburyo ligi igomba gutangizwa